Muraho neza, turabasuhuje, amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye, mwumve yuko tubahaye ikaze, tubakunda kandi yuko tubahoza ku mutima. Rero aka kanya tugiye kubagezaho ikiganiro kigira kiti: ese kurangiza vuba biravurwa? Ese kurangiza vuba biravurwa? Iki rero ni ikibazo abakunzi bacu bakomeje kutubaza ari benshi cyane, bagira bati: ese kurangiza vuba biravurwa? Natwe rero igisubizo kiragira kiti: oya. Umuntu uzababwira yuko agiye kubivura, agiye kubaha imiti, muzamenye yuko ari ukubabesha, ari ukubatekaho imitwe, ari ukubamama. Ahubwo igisubizo cyacyo nicyo gisubizo tugiye kubaha, mumenye uko bikorwa n'uko mwabyitwaramo, ibintu bikagenda neza cyane, sibyo? Icyo gihe umuntu uzababwira ngo agiye kubaha imiti, agiye kubafasha, icyo gihe azaba agiye kumama, azaba agiye kubabesha, ahubwo twebwe tujye kubahereza igisubizo cyabyo, uko ibintu bimeze ndetse n'uko bikorwa. Rero turabasuhuje aho muhereye hose, tubahaye ikaze. Wowe wakoze subscribe, turagushimiye rwose, uri umuntu w'agaciro, uri umuntu w'umugabo cyane. Niba rero warakoze subscribe, ibyo ntabwo bihagije gusa, kora share kugira ngo ibiganiro byacu bigere ku bantu benshi cyane, bigere hirya no hino. Nurangiza ukora share, ukore like. Nurangiza gukora like, ushyireho na commentaire uko ubyumva, utwandikire. Ushobora kutwandikira utubwira uko nawe ubyumva, ushobora kutwandikira utugira inama, kuko umutwe umwe wifasha gusara, ntiwifasha gutekereza, cyangwa se hari igitekerezo uri kutugezaho, cyangwa se hari inama uri kudusaba, ukatwandikira ukatugezaho igitekerezo cyawe. Noneho nawe utari wakora subscribe, yikore, kubera yuko uri guhomba, sibyo? Uri guhomba. Nukora subscribe, ibiganiro tuzajya tubishyiraho bize bikugereho ku gihe, buri uko dushyizeho ikiganiro kikugereho, nta kiganiro kizagucika nukora subscribe. Kandi birashoboka yuko nawe ushobora kuba utari washima, ukaba ugitegereje, ibyo nabyo ni uburenganzira bwawe. Nushima uzakora subscribe maze ibintu bigende neza cyane. Rero iki kibazo ni umukunzi wacu wakitubajije, ariko mu kukitubaza ntabwo ari umwe wakitubajije, ni benshi bagiye baduhamagara bakakitubaza, bavuga bati: mbese hari umuti waduha kugira ngo tute kurangiza vuba? Noneho abandi bakatubaza bati: mbese ko turangiza vuba byaba byaratewe n'uko twikinishije cyane? Ibyo bibazo rero bikomeje kuba byinshi, akaba ari byo turi kugira ngo tubasubize, maze mubone igisubizo cyiza kirambye, ntihagire umuntu wongera kubatekaho umutwe, kubera yuko n'ubundi dukomeje guhura n'ibibazo byinshi by'abantu baduhamagara bakatubwira bati: abantu baturiye amafaranga menshi cyane kuri iki kibazo. None ngabo rero sasa, wowe uratugiriye iyihe nama? Uradufasha iki? Uraduha umuti? Uradufasha iki? Ngero nk'ababwira ngo umuti wa mbere ni uko mwaba mwitonze, ntihagire uwo mwongera guha amafaranga kugira ngo atababesha ngo agiye kubaha umuti wo kurangiza vuba. Icyo ni cyo gisubizo cya mbere. Ikindi cya kabiri ni igisubizo kigira kiti: kuba mubaza ngo mbese kuba mwarikinishije nibyo bibatera kurangiza vuba? Igisubizo ni oya. Nacyo uzabaho icyo gisubizo azaba ababeshe, ntabwo ari byo. Ahubwo kurangiza vuba ikintu kibitera, ndababwira nk'ibintu bigera nko muri bitatu bibitera. Icya mbere ni ukuba udashoboye kuba wakira ibyo byiyumviro by'ibintu urimo. Noneho weho ubwo bushagarira bwakubana bwinshi ukananirwa kubyakira, bigatuma urangiza vuba. Ikindi cya kabiri, birashoboka yuko ushobora kuba aribwo uri umuvubuka winjiye muri icyo gikorwa, aribwo uzanye umugore vuba, ibyo bigatuma nabwo urangiza vuba ugatanga uwo muri kumwe kurangiza, noneho we bigatuma asigara mu gikorwa weho wakivuyemo. Ikindi cya gatatu nuko ushobora kuba wenda tuvuge n'urugero, ushobora gukora imibonano mpuzabitsina n'abantu bagiye batandukanye, ntubashe kumenya gukontorora ese uyu muntu ateye ate, ibyiyumviro bye bimeze bite, kugira ngo mubashe kugera ku byishimo bya nyuma icyarimwe. Dore rero igisubizo. Igisubizo ni uko wowe n'uwo mwashakanye mugomba kubyiga mukamenya ngo bikorwa bite, ese ni gute twajya twitwara mu gikorwa kugira ngo tubashe kurangiriza rimwe, ese iyo ngeze kuri etape aha hantu mba ngeze muri ibyo byishimo mu mutwe, ni gute nabikontorora kugira ngo nte kubasha gutanga umupatina wanjye turi mu gikorwa, ni gute twabasha kugendana mu gikorwa, mbese mukabasha gukontororana. Bivuze ngo nujarajara ukajya mu bandi, nujya urajya mu bandi, ntago uzamenya ngo bo ibyishimo byabo bingana bite, bafatira he kugira barangize, cyangwa se mo kimwe ndafatira he. Icyo gihe uba uri kujarajara ugahuzagurika mu mutwe. Bivuze ngo igisubizo ni ukumenya uwo muri kumwe nawe akakumenya, bivuze ngo mubane n'abo mwashakanye, icyo kibuga ni icyanyu, mukige mumenye uko mucyitwaramo, nicyo gisubizo. Naho uzakubesha ngo uzabigenza gutya azaba akubeshe, ahubwo mwe nimufashanye, uvuge ngo niba ngeze kuri etape, niba bigenze gutya, tugomba kugira gutya, tukabigenza gutya, kugira ngo hatagira usiga undi mu gikorwa. Igisubizo ntimucyumvise. Umuntu uzakubesha ngo agiye kuguha umuti, uzamenye ko agiye kugutuburira. Cyakoze dore igishoboka nuko yakwicaza wowe n'uwo mwashakanye, akabaganiriza, akababwira ngo bigenda gutya, mwagakwiye kwifata gutya, kuri etape mukabigenza gutya, mbese akabigisha uko mugomba kwitwara bitewe n'ibihe mugezemo n'uko muri kumva ibyo byiyumviro, sibyo? Ni ukuvuga ngo igisubizo ni uko abahugura, igisubizo ni uguhugurwa. Nawe uzafata imiti akagupfunyikira, akakwahirira, akaguhereza, uzamenye ko akubeshe. Niba nanjye icyo kintu narakikubwiye, uzamenye ko nkubeshe. Ariko nzi yuko mu bampamagaye, mu bansabye ubufasha, nababwiye yuko mbaganiriza, nkabigisha uko byagakwiye kugenda, ndetse n'igikorwa uko cyagakwiye gukorwa, sibyo? Rero nizere yuko icyo gisubizo mucyakiriye, kandi ko icyo gisubizo mucyumvise, ibyo bintu bitazongera kubabaho bikabananira, ahubwo ufite umugore, ufite umugabo, ikibuga ni uburiri bwanyu, nimugende mwige uko mukora icyo gikorwa, kandi mukagera ku byishimo byanyu byiza icyarimwe, mukamenya uko mubigenza kugira ngo buri muntu wese yishime, hatagira usiga mugenzi we. Iyo rero wasize mugenzi wawe, ni cya gihe bavuga ngo yagupfubije, sibyo? Rero nizere yuko icyo gisubizo mukibonye, kandi ko icyo gisubizo kirabanyura. Amahoro y'Imana rero abane namwe. Niwumva ukeneye ubundi busobanuro umbaze, nimero yanjye murayibona kuri sikirini, maze mbashe kubasobanura ibintu bigende neza cyane.